imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu. Inkuru zose z'Imana ni nziza kuko ari inkuru z'umukiro. Umuhanuzi Izayi yabyumvise imbere yacu, hamwe nawe tubyamamaze. Mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi, ibirenge by'intumwa bizanye inkuru nziza. Tubyumve mw'iri somo rya mbere. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi, mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'imisozi, ibirenge by'intumwa izanye inkuru nziza, ivuga amahoro, igatangaza amahirwe, ikabwira Siyoni iti Imana yawe iraganje. Umva ukuntu abarinzi bawe bahanikiye icyarimwe ijwi ry'ibisingizo, kuko biboneye n'amaso yabo uhoraho agaruka muri Siyoni. Matongo ya Yeruzalemu nimuhanike, murangururire icyarimwe amajwi y'ibisingizo, kuko uhoraho ahumurije ruriye icyarimwe amajwi y'ibisingizo, kuko uhoraho ahumurije umuryango we agacungura Yeruzalemu. Uhoraho agaragaje mu maso y'amahanga ububasha bw'ukuboko kwe gutagatifuza, bityo impande zose z'isi zizabone agakiza k'Imana yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Oh
uri umwana wanjye ninjye wakwibyariye uyu munsi. Muri Yezu Kristu watuvukiye, Imana iduhishirira byimazeyo amabanga y'ikuzo ryayo. Tubyumve byo mu isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi. Bavandimwe, Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi. Natwe muri iyi minsi turimo, ari nayo y'imperuka, yatubwirishije umwana wayo ari we yageneye kwegurira byose, akaba ari nawe yabimenyesheje byose iyo biva bikagera. Mwana uwo niwe buranga bw'ikuzo ry'Imana n'ishusho rya kamere yayo, ni nawe kandi uhagaritse byose ku bubasha bw'ijambo rye. Amaze rero kuhagira abantu ibyaha byabo, yicaye iburyo bwa nyirikuzo mu ijuru. Asumba atyo abamarayika, kuko n'izina yahawe ritambutse kure yabo. Koko rero, ninde mu bamarayika Imana yigeze ibwira iti uri umwana wanjye ninjye wakwibyariye uyu munsi, cyangwa se iti nzamubera umubyeyi nawe ambera umwana? Kandi igihe yohereje imfura yayo ku isi, yaravuze iti abamarayika bose b'Imana bazamupfukamire. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uyu munsi urumuri rwamurikiye isi. Mahanga yose nimwinjire mu ikuzo ry'Imana.